Deixa na rosa garuca. Quando a web,
ibyo rumugira n'urumare icyo rwakubyariye ruzagukuza icyo rwakubyariye narwo amashyiki cyane impamvu rero nyamukuru itumye mpamagara Martin mbere nuko numwe mu bantu tujya inama naragiye kubishyira mu mitagiye kandi ahora mu ndagiye nk'imitagiye n'inzagiye ni umwe mu bantu tujya inama mbwira wagorora ahangaha mwanoza ibi ngibi numva nanjye nshaka kuba icyanzu ntacyo bintwaye bazaca kuba ishyanga tugire dute duca kanzi Rwanda iteka tuzahora tubahiga kuko umwanzi ni uca kobo Imana ikagira ite maze rero ibyanzu navuze ni iby'amahanga kandi igenda umunyacyaro bajya bavuga ngo ukivamo ntikizamvamo sinzi niba ndi njyenyine niba hari undi kitazavamo umwanya wawe we ngiye gushaka undi we mikoro uwo kitari buvemo ngo ndaza kumubona imbere tukivamo ikituva igiki icyaro ok ku batanze nitwa David Ndagijimana iritazirano ni nosiresi y'umpamagaye nosiresi mwitaba Rudahangwa umugabo umuganda w'amacumu wamamagara umuganda w'amacumu mwitaba nosiresi nishimiye kuba ngiye kubatora igisigo nise ni kituva iriya ndege hejuru we ariya mazuba ku mazu imihanda yirabura ese ikigali kwihora yakijora muri bwigwa ni iki udafite isaha warimenya canke wahora mu buriri na televiziyo ku muhanda kweri shoferi utangonga shoferi subiza inyuma gato utangonga uwanje manzara uyu munsi pe abimba babasha abanyikorera barimbishure ntarigendera ntazosangukira muri aka gasibisiga bikansakura nanzira gushaka akazi mu mujyi ntazi ko umujugira bawe tukivamo ariko ni kituvamo iyo ndabona ndayirokotse none ziriya ziri kuza ndazikizwa niki muri iki kibuga cy'imodoka ari ndibaza ndahavanwa niki ko nabo nganirije mu rw'iwacu bambwira ngo ravuga iki ese niyo nyabugogo abanyacyaro baratubeshe yakabaye nyabugogo muri iyo nkabura n'iyo migogo nambuke nitahire tukivamo ariko hajya ngo akanyoni kasi imirambe ntikamenya aho bagesa ahubwo kazirusha imigambi nanje nibwo nkibimenya umuhungu mu rugo ntaba umwana iyo atigize imbwa akiza umuryango n'urugo rwiwe bikaba uko nuko ndahimbye ndiryamiye agaturuturu ndizinduye iy'atandatu ndahinanaye ababyeyi ngiye nasezeye n'udufaranga n'ibigiye ndadukubise kuwa inyuma shoferi arambaza ngo uraja he ntinahandi ni Kigali Uwimana imuheza girevura yihereje amaboko ikirenge gikandagiye umuriro ariko muri cye nta mahoro umutima uterera mu ijana nibaza nimba ndakabona nyuma y'amasaha asaga ane niko kwisanga mu iyisi none no kwambuka umuhanda byananiye buri kimwe cyose cyancanze bya Kigali byandenze ari uwansanye yansize inzara mu nda yanyishe kandi ifite n'amafaranga gusa Jumana wo mu cyaro sinagura agasahani ka bibiri nkoramo rimwe bigashira kandi wacaguri basa umuryango ukamara iminsi uke tukivamo ariko kituva ahajya abanyakigali ndababaze ziriya njyamo zikura ariko mbona zisa n'amaraso ari n'uwo muceri nsanzwe nzi mukarenzaho iyo migozi mukarisha ibyo bisokozo mu gihe wacu ari ibiyiko tukivamo ariko ni kituva ikigali abakobwa baho barijya kandi bikababera uzi ko batwara n'imodoka hari abagabo b'iwacu batagira bahumura neza si nk'ab'iwacu buga kuri bonana hari uwankunze muri mwe uwo nahita mutwara iwacu mu cyaro nkamwigisha kurima gukuye inka no guterera nabyo akabimenya hajya ngo kwifuza n'icyaha icyo cyo imana igisiye mu bindi Kigali nta waja mu ijuru abo bakobwa mbabwira amataka mataya bateye neza kabiri kabo koroshye bakigendera batambaye nje ngibaza abavuye dusha ariko umunsi ukarinda urangira inyambaro ntabwiho nta guhindura ikosa ribi utakora ni uguhindukira ngo urarora kuko usamaye gato y'imodoka irakurira tukivamo ariko ni ikituva
Man, jemenye impamvu abanyacyaro dusenga ntutwumvire ndabona waraje bucece wicumbikira Kigali muri ariya mazari hejuru ntabona n'inzira ijya yobujya niyo wibereye bari abantu ndi kubonamwo ijuru bararigezemo aba ndi kubona hasi ku mamodoka ari ku mamoto bagiye gufata za ndegeze batwara iyo mu ijuru ese nanjye nkurikire cyangwa mpunge nzibukire tukivamo ariko ntikituvamo Kigali nta mukuru nta motoya bose bagira imiteto nimba hari ari ubumuga amaguru yabo ntagendera hasi na metero icumi baratega ari uwo mugati ntibawujya batawusize ayo mavuta yewe n'uwo mutsima ukandikwaho ayo mazina bagira umuco ntakunze buri wese arisangiza uzi ko n'umubiri w'imana bawushinze ku isoko aha iyo mucuruze mubika imana izo yabishyuze tukivamo ariko Kigali nta rukundo rubaye abaho bararakaye umuntu akuganiriza ari kujya wiyupeguruzo ateka byinshi akanaraza wowe wiziritse umugozi n'uwo ntiyaga telefone mbona ari no kurira naherutse ahamagara arancunga arigendera nimba ari bukanzanire ibyo sinzi pe tukivamo ariko nikituva tukivamo ariko nikituva amahiri wacu tubika mu mahembe y'inka Kigali ni mu kanyenyeri cyangwa mu gakarita bakagakoza ku modoka ari ngo ubwo barigishuye uko bayashyiramo ntumbaze nanjye nibyo nibaza kujya mu nzu yo hejuru rero ntibisaba urwego ngo uhagarara kuri esanse ngo ukisange iyo hejuru tukivamo ariko ikituva Kigali ariko nta mikino ahantu nagiye mu bwiherero nsohotse bakanyishuze muba muyafise sha jewe mwishyura amafaranga ngo nuko nitabaye reka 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 naketse ko ari abajura ndiruka ndabasiga tukivamo ariko nikituva iwacu mu cyaro umusarane niyo wawuzuza nta muntu akwishyuza iyo utubereye kure twe twigira mu bihuru na bimwe bakora bicaye tukabikora nta nkomyi cyangwa no gukora isuku nta birenze wahera utwatsi ukarikora cyangwa ukicara ukishunga pay attention ukirinda iwa n'isusa hari icyo tubaye se ariko Kigali ngo bisaba ngo inoti zo kugura amazi na repa piyeje nike puru nitwaye kereke shoze hariya hantu ndakesera mugira imiteto shaho tukivamo ariko nikituva iwacu mu cyaro turacyafise wa muce dukina imikino myiza nka saye agatambara ka mama karihe komborera ko nyabanya ndetse n'iyindi ntiduhangayitse nkamwe tubona akanya tugakina tukivamo ariko maze rero uyu muci ntavukiyemo ngo nkuriremo nzowirwamo sinzowuraramo nzowushoramo sinzowuhahiramo kandi nzowukuriramo maze ngo nivuke iwacu turire ubuntu ino ngo ni 500 ndagenze bazanire ku bwishyitsi izuba mbere no mu nda barahe je munyere amafaranga nanjye ngende nikiri tukivamo niki nikituvamo